kabiri. Ntabwo uri impanuka. Ndi umuremyi wawe. Natangiye kukwitaho uhereye ukiri mu nda. Yesaya igice cya 44 umurongo wa kabiri. Imana ntikora nk'umuntu ukina urusimbi. Ntabwo uri impanuka. Kuvuka kwawe ntabwo byavuye mu kwibeshya cyangwa mu gucikwa. Ubuzima bwawe ntabwo ari nk'imvura y'impangukano igwa utazivuye. Ababyeyi bawe bashobora kuba barakubyeyi batabitekereje, ariko Imana yo yari yarabiteguye. Ntabwo yo yatunguwe no kuvuka kwawe kuko yari ibitegereje. Mbere y'uko ababyeyi bawe bagusama, Imana yo yari igufite mu bitekerezo. Niyo yabanje kugutekereza. Ntabwo rero ari impanuka. Si ishaba, si amahirwe, si uruhurirane rw'ibintu kuba uyu munsi, uyu mwanya ubu uri muzima uhumeka. Uriho kuko Imana yagambiriye kukurema. Bibiliya iravuga ngo Uwiteka azasoza umugambi afitiye. Imana yari yaragennye buri kantu kose ire mu mubiri wawe. Niyo yatoranyije ibishaka, ubwoko uzavukamo, ibara ry'uruhu rwawe, imiterere y'umusatsi wawe n'ibindi byose bikuranga. Uko uteye niko yashakaga kumera. Niyo kandi yagennye bitari byaba ubwenge n'ubushobozi bwose ufite ndetse n'ibyihariye bya kamere yawe. Bibiliya ivuga ngo uranzi wese imbere n'inyuma, n'amagufa yanjye nta na rimwe uyobewe. Uzi neza uko naremwe akantu ku kandi. Uburyo naremeshejwe ubuhanga, nkava mu busa, nkavamo umuntu. Kubera ko Imana yakuremye ifite intego, niyo yagennye igihe uzavukira kandi ishyiraho iminsi uzamara. Yakoze gahunda y'iminsi yawe yose utarabaho. Ihitamo neza igihe uzavukira n'igihe uzapfira. Bibiliya bivuga neza ngo nkiri urusoro amaso yawe yarandebaga, wagennye iby'iminsi yanjye yose mbere y'uko mvuka. Buri umwe muri yo wanditse mu gitabo cyawe. Imana yateganyije n'aho uzavukira n'aho uzaba ikurikije imigambi yayo ku buzima bwawe. Ubwoko bwawe n'igihugu cyawe ntabwo ari impanuka. Nta kintu na kimwe kikwerekeye yasize inyuma itagiteganije. Imana yateguye ibyo byose kubw'umugambi wayo. Bibiliya iravuga ngo Imana yaremye amahanga yose y'abantu ibakomoye ku muntu umwe, buri shyanga irigenera igihe cyaryo kandi ibakatira ingabano z'aho batuye. Nta kintu na kimwe mu buzima bwawe cyapfuye kubaho. Byose bifite intego. Igitangaje kurutaho, Imana yagennye uburyo uzavuka. Uko wavutse uko ariko kose, cyangwa ababyeyi bakubyaye uko baba bameze kose, Imana yari ifite umugambi ikurema. Wenda ababyeyi bawe bari beza cyangwa babi, cyangwa se ntibakwitagaho. Imana yo yari ibizi ko abo babyeyi bombi bakubyaye ari bo bafite muri bo ibyangombwa byo kubyara wowe uko yagushakaga. Bari bafite amaraso Imana yari ikeneye ngo ikureme. Hariho ababyeyi batemewe n'amategeko, ariko nta mwana utemewe n'amategeko ubaho. Hari abana bavutse batunguye ababyeyi kuko batabateganyaga, ariko Imana yo ntiyatunguwe. Imigambi y'Imana yasohoreye muri uko kwibeshya, kabone n'uwaba yaravutse biturutse mu cyaha. Nta kintu Imana igikora itunguwe, kandi ntigikora amakosa. Iba ifite impamvu ya buri kintu irema. Buri kimera na buri nyamaswa byagambiriwe n'Imana, na buri muntu yaremwe Imana imufitiye umugambi. Icyateye Imana kukurema ni urukundo rwayo. Bibiliya iravuga ngo isi itari yaremwa yari idufite mu bitekerezo kandi yari yaradutoranirije kudukunda. Imana yatangiye kugutekereza mbere y'uko inarema isi. Urebye ni nacyo cyatumye iyirema. Imana yaremye isi uko iteye kugira ngo dushobore kuyibamo. Nitwe yageneye urukundo rwayo kandi nitwe biremwa by'igiciro mu byaremye byose. Bibiliya iravuga ngo yatubyarishije ijambo ry'ukuri kugira ngo tube ab'igiciro cyinshi mu byaremye byose. Icyo ni cyo kigero cy'urukundo Imana igukunda. Ako niko gaciro Imana yaguhaye. Ntabwo Imana ikora mu kajagari, byose yabiteguye ibyitayeho. Uko abahanga mu miterere y'isi n'ibinyabuzima bagenda basobanukirwa uburyo isi iteye, niko turushaho gusobanukirwa ko yashyiriweho twe abantu ngo tubeho. Yaremwe ku buryo butuma ubuzima bw'abantu bushoboka. Dr. Michael Denton, inzobere mu bushakashatsi ku miterere y'ibigize umuntu, wigisha muri kaminuza ya Otago muri New Zealand, yaranditse ngo ibyagezweho n'ubushakashatsi mu buhanga bw'ibinyabuzima byerekana neza ko isi n'ikirere byaremewe mbere na mbere kwakira ibifite ubuzima n'ikiremwa muntu. Kandi iyo ntego nkuru niyo isobanura imiterere yose y'ibigaragara bigize isi. Bibiliya nayo yari yaravuze nk'ibyo imyaka 1000 mbere y'uwo mushakashatsi, aho igira iti Uwiteka yaremye isi ntiyayiremeye kubaho ubusa, ahubwo yayiremye ngo tuyituremo. Kuki Imana yakoze ibyo byose? Kuki yigoye ituremera isi yo kubamo? Kuko ari Imana y'urukundo. Bene urwo rukundo ruragoye kururondora, ariko ni urukundo rudashidikanywa. Waremewe kuba umukundwa w'Imana. Imana yarakuremye kugira ngo ijye igukunda. Uku ni ukuri ushobora kubakaho ubuzima bwawe. Bibiliya iratubwira ngo Imana ni urukundo. Ntabwo ivuga ngo Imana ifite urukundo. Ni urukundo. Urukundo nicyo kiranga kamere y'Imana. Ubundi Imana mu butatu bwayo yari ifite ubusabane buhagije, bityo ntabwo yari ikeneye kukurema. Ntabwo yari yagize irungu. Ariko yashatse kukurema kugira ngo ijye iguhundagazaho urukundo rwayo. Imana iravuga iti narabahetse mukiri mu nda.
narabateruye mu kivuka nzabageza mu zabukuru ntibakunda muzarinda imvi z'uruyenzi ntibaheka nijye wabaremye kandi nijye uzabaheka iyo aba ari nta mana iriho twese twaba turi impanuka twaravuye mu ruhurirane rw'ibintu bitandukanye mu miterere y'isi icyo gihe nta mpamvu waba ufite yo gusoma iki gitabo kuko ubuzima nta ntego nta busobanuro nta n'agaciro bwaba bufite nta kintu cyiza cyangwa kibi byaba biriho kandi nta byiringiro byaba biriho hirya y'imyaka mike uzamara hano ku isi ariko hariho imana yakuremye ifite impamvu nicyo gituma ubuzima bwawe bufite agaciro gakomeye ako gaciro n'intego by'ubuzima bwacu dutangira kubimenya iyo dufashe imana nk'urufatiro rw'ubuzima bwacu uwahinduye bibiliya muri message yahinduye abaroma igice cya 12 umurongo wa 3 mu buryo bukurikira ngo uburyo butibeshya bwo kumenya abo turi bo by'ukuri ni ukumenya neza imana uko iteye n'ibyo dukorera iki gisigo cya Russell Kefa kibivuga neza mu magambo magufi ururiwe kubera impamvu uragace k'umugambo uhambaye uruwe igiciro kandi waremwe mu buryo bwihariye mugabo mugore w'inyamibwa kuyaguhanze ukusa kose bigira imvano iyakubumbye ntiyibeshye igihe gusobe kukiri iyo munda ukavuka uruko yagenye kuba abakubyayo niwe yashimye ubigaye ubishimwe uko wibwira yaguhanze niwe yatoye irabasinyira ngo bakubyare bya bindi byose byakugoye imana yawe yari ibizi yariranye nawe ubwo warubabaye nyamara byose bifite intego yo gutunganya umutima wawe ngo ufate isura yaguhanze hari impamvu yo kuburiwe wabumbwa ukuri niyaguhanze erega mukundwa ry'umenya impamvu ibyo byose ni kubw'imana umunsi wa kabiri utekereza ku ntego y'ubuzima bwanjye ingingo yo kuzirikana ntabwo ndi impanuka umurongo wo gufata mu mutwe ndi umuremyi wawe natangiye kukwitaho uhereye ukiri mu nda Yesaya igice cya 44 umurongo wa kabiri ikibazo cyo gutekerezaho nzi ko Imana yandemye mu buryo bwihariye ni ibiki muri kamere yanjye aho nkomoka cyangwa uko nteye ku mubiri numva ntakiri ukondi